Se aho mama apfiriye ko papa asigaye yigunga, wazamukaraga agapasi. Papa, ndashonje. Genda mu nzu birebe. Ese mu nzu biri? Genda urabibona, genda urabibona. Kamamagare mutamu wumve ko hari ikintu ari gukora. Umeze ute? None se ko nagira ngo tuganire kuri za gahunda. Nkasanga he se? Nta kibazo nyine utebuke. Amani garafungura ibintu wowe wibona mani. Siko umumeri muri iyi minsi mba mbona mani asigaye yigunze noneho wakintu ameze nka bya byana byakomeye. Nanjye wabibonye gusa nyine umumeri afite ikibazo kabisa. Cyaragifite Caroline. Nicyo ndi gushakira ibisubizo iminsi ni mubaza nkabona ashaka kumvugisha ntanamubwira ibintu nkansubiza nabi. Gusa naye nagira ngo nkubaze numve nimba ari icyo ubizi. Aho ngiye muri iyi minsi mani ngiye nsigaye mbora njyananzana ibintu byaringa muri iyi minsi wakintu. Shamani kuva papa yapfa nabonye mama atarigeze yishima habe na cyatuma ushakira umuviye wakintu. Shamani nabyo byakunda. Kadushaka umuviye none wajya muvana muri urakwigunganya. Makara agahinda. Ega nanjye mani ibintera agahinda. Kubona umumera ameze kuri. Sawa reka duprepara akazi kacu. Numvaga uri kumbeshya we. Sha narindi kumuturema ariko ndagusoje. Yego. Oh nizeye ko ufite umwanya. Ndawufite mbwira. Nyine ikintu nagushakiraga. Hari umuhungu nyine nakunze. Ego ko ntumbwire. Uri mu rukundo. Ndi mu rukundo. Ariko se nyine nagira ngo tuganire kuri ibyo bintu. Umbwira uburyo nabyitwaramo. Nose ntabwo nakubwira ngo wabyitwaramo uko ntaramenya karagiteri z'uwo muhungu uko ameze. Oya nari bige njyewe mbona nari bige. Nose uwo ni nde? Oya ntabwo biracamo neza ntabwo nahita nkubwira ati ngo iri zina nyine n'ibicamo nzarikubwira. Ariko nimba umukunda nyine uzamukunde nawe ndakeka nabona ko umukunda nawe azagukunda. Nanjye niko nabitekerezaga. Gusa nyine nari ndi gukeka ko ankunda. Ariko ubwa ubikeka nawe aragukunda buriya. None se wowe muta? Sha njyewe se abahungu se ko ntawe undeba sinzi nanjye. Uri kumbeshya. Ni ukuri none se ubu nakubeshya. Mbwiza ukuri, mbwiza ukuri. Ndabizi wowe ntabwo wakiburira rwose. Gusa nyine nanjye hari umuntu njya ndeba nkamubona sha. Nako sinzi. Suzi kandi umureba ukabona uramukunze. Ntabwo nyine nakubwira ngo ndamukunda cyangwa ngo arankunda kuko ntabwo twari twavugana. Sha isi reka ngende rero ngiye kujya guhaha ko ninjye uri mu rugo njyenyine. Nta kibazo bayi. Sawa nari. Agarafe noneho byagenze bite ko nta cyana aheruka kuvugisha? Man cyana kirahari ariko man mba mbona nazi ndagikunda ariko ngiye sinzi mba kinkunda. Mujye muvugana se? Turavugana rimwe na rimwe. Kubera ntazi ibye ntabwo njya muvugisha iminota myinshi. Mama nari mbikwaje numvaga nyine mutakijya muvugana. None nari mbikwaje. Turavugana ariko gusa cyane cyane iyo tuvuganye akanya kanini sibyo anyereka nkaho hari uturimo agiye guprepara iwabo. Se uwo mwana ninde ati ameze ate? Man ni umwana mwiza kabisa ariko wowe rega nubwo petit frere sinjya nkumenyera. Ni muremure se? Ariko se umushakira iki? Mani ndabura mani. Wowe ndakuzi kama wowe umeze nka maneko sibyo umuntu akuraburaho agasayine gato kahita wirukanka ujya kumwe. Ntabwo nagwemukira mani. Ah yawo ndakuzi. Isi yose ntabwo nagwemukira. Gusa nyine mwana mwiza kabisa yo wanahaye. Ndabura nyine ndabura. Ase waba unyitondesheje. Shamana kandi yigendera ahantu mu mera yagiye kunoma ibyo biti bivane mw'iyo ngorofani nza dusubire. Shasheri ndishimye sinatekerezaga yuko waza kunsura. Koko se? Ni ukuri ko Imana ntabwo nabitekerezaga. Ubwo nyine nawe naje. Ndabibona waje gusa nyine ndishimye. Nyine nanjye ndagukunda pe. Byose. Ndabibona. Kandi uri mwiza warakaye nyine uri. Avese kandi. Warakaye uri mubi cyane. Mwiriwe. Mwiriwe. Wari umeze ute se? Nari meze neza. Uyu muraziranye? Turaziranye. Kubera icyo ubimbajije se? Oya ntacyo nagiye nyine nagiye ndakubaza gusa. Nta kibazo uyu ni inshuti yanjye. Nyine reka mbe mbasiganye nigende nigendere. Sigere muganira. Nta kibazo. Icara. Oya ujye kwicara. Ntabwo wicara. Reka tuyigizeyo. None se ngo wari umeze? Sha imeze neza none se. Sha nanjye bimeze neza. Gusa nyine uriya muhungu si umubonye? Ndamubonye ari na mwiza. Uriya niwe wa musheri wanjye nakubwiraga nyine dukundana. Sha ni byiza pe muraberanye. Ubonye hari ikintu atwaye? Oya ntacyo. Ni sawa. Meze se? Meze neza. Sha nyine hari ikintu nyine nashaka kukubwira. Nyine urumva kuva cyagiye nyine nyikubona naragukunze. Nyine nashaka kukubwira. Kandi narabonye ukundana n'inshuti yanjye. Reka uriya mwihorera ntabwo mukunda. Reka njye sinayimukira inshuti yanjye. Uri serious man ntabwo mukunda. Oya. Njye yambwiye yuko mukundana kandi nanjye narakubonye ubwo rero urumva ntabwo nabyemera. Kabira ni ubucuti busanzwe nyine bakajya kunsura nk'uko twakuranye tukiri abana. Oya ntabwo byakunda. Nyamara abitekerezaho. Oya nimba ibyo kubitekerezaho reka nimba ari nacyo wampamagara ngo kanigendere. Meze neza. Amakuru se? Amakuru ni meza. Kubuze horana. Ntabwo nabuze. Waranshatse urambura? Sinaragushatse inshuro nyinshi cyane zishoboka. Njye mba mari. Kuva cyagiye tuvugana kuri telefone ntabwo telefone yangu nimero compose. Hari indi simukadi ufite itari yayindi? Sha cyagiye nyine yarapfuye. None se kuva cyagiye telefone yava cyo nashaka kukubaza nimba wanyemerera nyine tukabijyamo kabisa. No si biki tujyamo? Nyine nagira nkubwire ko nkukunda. Ndagukunda cyane ni ukuri. Nose wagira nzakora iki kugira ngo ubibone? None se ubu gukundana nawe ngareba ukuntu ngana ni ukuri. None se akundana indeshyo cyangwa akundana umutima ubishaka? Sha nyine nari ase ko mbona njyewe ndagukunda mbisubiremo si byo se? I love you so much. Nyine ubwo nanjye ndagukunda none se si byo? Bisubiremo basi rimwe. Nanjye ndagukunda. Bimeze neza. Yeah? Garafure mu kintu mukobwa. Kuganira. Mumuraganira iki se? Dukundana se? Ngo iki? Turakundana. Wowe ishyitse umutima hamwe mu nda no mukobwa nandi nakubwiraga dukundana. Ariko nkayamubwiye ariko yamubwiye turakundana. Umva Garafure. Asa mungwe sinakubwiye ko nagukunda murekurana. Njye uyu niwe sheri wanjye ni nawe nkunda. Kare.